murakaze neza muri The Green Lounge Kicukiro Sonatibe mu nyubako y'agahebuzo Silverback Mall ku igorofa rya nyuma rooftop aho wicisa ari n'inyota wihera amaso ku byiza bitatse mu rwa abakunda indyo ikungahaye ku ntungamubiri itagira amavuta bakunze kwita ibigande n'ibinyarwanda n'ahandi mwayisanga iteguye neza kuharusha sibyo gusa kandi kuko n'ibindi byose mukunda tubibafitiye dore ko ikikoni cyacu kirangwa no gukoresha abahanga babihuguriwe gusa kuri serivisi hose nakubwira ikitwa gasigane no kurangara n'abakiriya biba handi uzaza ubihungire muri The Green Lounge number one kuri customer care mu gihe utegereje kandi wifi yaho yihuta kandi idacikagurika ikumara irungu ugira se ngo hari ikindi byamamare bya muzika siporo na sinema nyarwanda bahakundira ni wawo w'abastari kuko bafatwa nk'amata y'abashyitsi ntitwakwibagirwa kandi aba DJ ba mbere bo mu gihugu basusurutsa bahasohokeye ku mugoroba by'umwihariko muri wikendi The Green Lounge inatanga delivery service bivuga ko watanga komande bakayikugeza aho wifuza uhamagaye kuri 071 971 255 The Green Lounge rooftop ya Silverback Mall wow ntimugacikanwe bashyiraho itegeko ko umwana w'umuhungu ufite imyaka 15 ko agomba kujya mu gisirikare niho twagiye mu gisirikare wemera utemera bakujyana kuko muri FDLR harimo abajenoside bakoze genocide niho Republique Democratique du Congo bita Antoine Kiseketi yavuze yuko FDLR itariho kugira ngo abaproteje kubwo ari kwitwa ari kugira ngo akoreshe FDLR cyangwa n'abandi ashyiraho izina rya Wazalendo Leta ya Republique Democratique du Congo ya FRDC ibaha imbaraga n'ibikoresho kugira ngo barwanye M23 bitwaje ku izina rya Wazalendo ubuzima nabaye mu buzima buhambanye kuko no kwiga kuri njyewe byabaye ikibazo kugira ngo mbashe kwiga ariko kubu ngubu ndashima Imana ko nzi gusoma no kwandika nubwo ikinyarwanda nakimenyereye cyane nkunda gukoresha igiswere n'iringara n'igifaransa uko ubuzima bwo kuba muri Congo b'umunyamahanga burahambanye niho mfashe decision yo gukurikira ababyeyi banjye ngo nze ariko nkaba nari ndiyo ngiyo ndi n'umusirikare mu mitwe itwaje intwaro mu byama bitandukanye kuko nakoreye mu cyama cya FDLR foka imba mu unite bita groupement des corps niho nakoreye formation mabwa matricule ndi umwana mutoya mfite nk'imyaka 14-15 kuko najya mu gisirikare mfite imyaka 14 nkora formation simwa ndapasinga njya mu bindi byama bijye bitandukana kugeza mu munota n'uyu nguyu ariho nabonye igrade rya suretona nkajya njya ku mashuri asanzwe kugira ngo nige mbone ubuhamyabushobozi ndi gukora ako kazi k'iyo nambara kubera ubuzima bukenya n'umutekano bwabaye muri Repubulika Demokratike ya Congo kubw'umunyamahanga abayobozi ba FDLR foka mudacumura omega kwishatse Daniel Busogo abo nibo bari abakuru bacu mu cyama Busogo ari komanda secteur
mu axe avance akora mu territoire ya Rucuro za Kazaroho kugeza mu Rutare aho ngaho bashyiraho itegeko ko umwana w'umuhungu ufite imyaka 15 ko agomba kujya mu gisirikare niho twagiye mu gisirikare wemera utemera bakujyana ndagenda ngerayo muri yo formation ko babyifuzaga basaba ko najya kwiga aravuga ati nago bishoboka nuko rwanirira igihugu bakatugere kuri gakondo ko twatutse duhurwanira igihugu kyango dufata u Rwanda uko kubakivuyemo bacyambuwe n'inyenzi nkotanye ariko twarwanaga nazo bagati kandi umuntu ugomba kujyayo atashye cyo wabwira kuri radio umuntu agerayo ntagira ubusima bwiza agerayo bakamwica agerayo batanamwica akaba hasi yabandi akaba donc akaba igikoresho cyabo paske kugira ngo atabasha kwitera hejuru uko na buvugizi yabafite bo yo byose bakagenda bakwentrigiza paske kugira ngo bakwereke ko yuko umunyarwanda uvuka mu gihugu cy'u Rwanda uri mu Rwanda ari umwanzi wawe kandi ko na jambo waba wanagira ufite ukuri udafite ukuri wowe uturutse hano muri Republika Democratique of Congo ko nacyo wabasha kwigezaho mbona njye mu gisirikare 2010 mbona njye mu gisirikare kugeza 2023 mbo kugeza ingungu yunguyu naje navuye muri FDLR njya muri CNRD 2015 mbo mu gisirikare wa CNRD njya mu axe yo bitaga yo twitaga orange nayo ni axe avance ongo twari turi yari yobowe n'umukoloneli wo bitaga Juliano yari yorewe n'umukoloneli bitaga Juliano ni gutyo byagenze byatwanyagiye muri FDLR mu 2016 le 30 juin bon oya nabwo nigeze mva muri FDLR ngo nongere nsubiremo ahubwo navuye muri FDLR ndi kujya muri CNRD imva muri CNRD ndi kujya mu cyama cy'abakongomani twita nyatura yari yobowe n'uwo bita John Love ubwo niwe bari komanda secteur di chef de proto wiwe ubwo agera aho aza guhura n'impanuka bw'intambara aza gupfa subira muri CNRD kugeza ni isaha kandi muri CNRD donc inambara ya FDLR FARDC SNRD nyatura na mayimayi n'izindi mitwe ziri muri Republique Democratique du Congo ifatanyije na FARDC kuko muri FDLR harimo aba genocideur bakoze genocide niho Republique Democratique du Congo bita Antoine Kiseketi yavuze yuko FDLR itariho kugira ngo abaproteje kubwo ari kwitwa ari kugira ngo akoreshe FDLR cyangwa n'abandi ashyiraho izina rya wazalendo muri Congo buno na FDLR uhari muri Congo na CNR duhari cyangwa nyatura bose babaye abazalendo bishatse kuvuga ngo ni umuturage uri guproteza ubutaka bw'igihugu kiwe ni gutyo kiseketi kilombo yabigenjeje kugira ngo aproteje omega na
na rumuri kuko bashakishwa n'amahanga. Omega ninde? Ni generali wa FDLR ari wasimbuye mudacumura. No kuvuga ngo nabo bagiye muri Wazalendo cyangwa wi bari muri Wazalendo kuko aribo bayoboye icyo cyama cya Wazalendo kuko babaziho ubuhamya bushobozi kubera ari ingabo za XFAS Leta ya Repubulika Demokratike di Congo ya FRDC ibaha imbaraga n'ibikoresho kugira ngo barwanye M23 bitwaje ku izina rya Wazalendo. Niyo ntambara nsize buno bari kurwana na FRDC. Iyo ntambara nago nabashije kuyigeramo kuko nabonye bitari kunshobokera. Niho nafashe icyemezo cyo kuba nasubira mu gihugu nkomokamo nubwo atariho navukiye nkaba mvuka mu Congo ariko gakondo y'ababyeyi banjye ari aho ngaho mu gihugu cy'u Rwanda. Ababyeyi banjye harimo abashye mbere muri 2000 hari n'abashye 2020 mama azana n'umudamu w'iwanjye papa we yahuye n'ikibazo aza kugwa muri Congo kubera ubushobozi buke no gusaza. Ababyeyi banjye basigaye bafata icyemezo cyo kuvuga ngo reka da ntabwo twashobora ko twaguma gushirira muri Congo kandi n'iwacu turi kumva ko ari amahoro. Bafata icyemezo cyo kuba bagenda bansigayo hamwe na mukuru wanjye ubwo nanjye niho nje ndi kuvuga ati reka njye kureba uko bimeze nanjye mama atazapfa namuhambyeho. Wazalendo baproteja ubutaka bw'igihugu cya Repubulika Demokratike y'u Congo ko ari abakongomani bavuga ngo M23 ni abanyamahanga ni abanyarwanda ni abaganda ni abatanzani bashaka kugira ngo babatware ubwo butaka. Ariko muri Congo hakaba arimo akandi kabazo cy'umuntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ururimi rw'Ikinyarwanda nago yemerwa nk'umukongomani wa buhavuka cyangwa mwene gihugu. Abantu wese ni umunyarwanda. Ubwo rero ibyo byose byabayeho kugira ngo M23 itabatwara ubwo butaka bwabo. Abazalendo barimo bavuga Ikinyarwanda kuko nabo nkuru nka FDLR irimo n'abandi kuko babwira ati ni uwo mwanya wo kubaproteja tukabageza n'iwanyu intambara tuzayirwana kugera I Kigali. Bafatanyije na FRDC ati nzabafasha mbageze I Kigali na Kigali nayo yose ibe mu maboko yacu kuko Paul Kagame ashaka kugira ngo atwambure ubutaka. Imbaraga ni zabo za FRDC ariko nta mbaraga bafite kuko ibyo bakora n'ibyo bavuga ubona ko ari ukubangamira ahubwo abaturage. Ngiye kuva mu gihugu cya Repubulika Demokratike di Congo kugira ngo ngere ku butaka bw'u Rwanda nifashishije MONUSCO niyo yangejeje mu gihugu cy'u Rwanda. Nyimara kumenya amakuru ko mu Rwanda na ari amahoro nta kibazo n'abagiye imbere ko bameze neza nahise nshakisha nimero za MONUSCO kuko ziraboneka cyane mvugana nabo baza kunshikiraho narindi ngera mu maboko yabo bangeza ku butaka bw'u Rwanda. Ngeze ku butaka bw'u Rwanda vraiment ntabwo ari ukubeshya cyangwa ngo nirarire nabonye abanyarwanda. Abanyarwanda harimo difera n'abakongomani cyangwa n'ibindi bihugu kuko nkanjye nagerageje gutembera nubwo natageze kure nageze mu Burundi ngera Congo Brazzaville
ngira ni Kinshasa ariko nasanze urukundo rwa mbere ari abanyarwanda nkurikije ukuntu banyakiye ku mupaka aho nambukiye kuri Rusisi bakaranyakira rwose mbona bafite ubuzu bwa muntu kuko bafite urwo rukundo babonye mwene wabo ashye mu maboko icyo kurya icyo kunywa kose nago nakibaburanye uwo munsi kugeza ya masaha niyo mpamvu no kubona wenda ni sante mfite niyo niho nyikesha kuko naje ndi maneke cyane ngayitse ariko kuko nako ndi umusore cyo ndi gushimira abanyarwanda kabisa urukundo bafite barukomeze nge nacyo nabasha kubaha ariko amatunda gari imbere imana yo yonyine izagirute izabafasha abantu nibabura n'incuti nabo twagiye twigana tuziranye barahari na mukuru wanjye arahari vraiment umunota nk'uyu nguyu icyo mbasaba nuko bakumva ijwi ryanjye bakaza mu gihugu bakareba ibyo twabarushije cyangwa ibyo batundushije nanjye abahageze mbere abo tungana benshi ni ba lisansi ariko hari uwo uri inyuma yanjye cyangwa imbere yanjye uri aho ngaho muri Congo utazi no kwandika izina rye ni ibintu bigayitse ariko hano umwana aravuka agera mu mezi mu myaka itandatu itanu agatangira akajya ku mashuri none nk'abo nsize ugasanga umuntu ageze imyaka makumyabiri kwandika izina bibaye ikibazo ni fasire njye nagerageje kwiga nubwo natabashije kubona diplome ariko nagerageje kujya ku mashuri ndiga nagarukiye quatrième secondaire nari nakurikiye peda ndi kwigira ku insiti buito ya nyanzari muri teritwari ya Rucuro ntabwo nakwibagirwa kubwira abo nasize mbavuga amazina kugira ngo bumve yuko ari njyewe uhageze ndi kuvugana nabo njyewe Alphonse Ntakiruta ku zina bazi cyane ni Moise mbo nkaba nari kwifuza abo twabanye abo mu rugero tungana n'abanduta n'abayobozi bagiye banyobora nka general busogo kuri Daniel vraiment hano magazi no mu karere k'iwabavuka hano imbere hari akwa kara gasose donc mushishikarize ko yaza akaza kureba abagenzi b'abakenere barahageze wari sego bitaga mbezi nawe twari turi kumwe ejo yaje kunsuhutsa yari sego we ari hano nawe nabonye ubuzima bumereye neza aranambwira ngo aranshakira n'akazi buriya nimara gufata amahugurwa nkiga uko nshaka kwiga ndamuhamagara anyereke akazi ngomba gukora aho ari gukora mu biro yabonye mbo hari umuhungu twiganye formation uwo bita Jacques wa Musenga afite papa yitwa Musengamana afite mushiki we bita Nyirabeza akandi kana gatonya nasize ari gatoya kitwa Gapetite nabo ngabo nababwira bakaza nabo rwose ingufu z'igihugu zirabashaka kandi nabo numva ko yuko bagira utebasa sinakwibagirwa na mukuru wanjye kuko mukuru wanjye twonse iberera rimwe nago nakwifuriza abandi ibyiza nibagiye mukuru wanjye mukuru wanjye ari aho bita ari muri Masisi za Rubaya yabaye muri FDLR muno ameze nk'uwicaye gakeya kuko afite charge y'abana ari kwigisha
abona ko atakomeza gutwara abana ngo abanyuze mu mashyamba ajya kwicara ahantu hamwe ariko nubwo ubuzima nabonye butari bwiza ntago ari bwiza gukorera abandi ntago binejeje ahubwo yaza akikorera akashyira abana bakwanza bakiga chance ya mbere ni ugushyira abana bakiga kuko njyo nibo rwanda rw'ejo mukuru wanjye yitwa Tumaini kose nawe yagira ute akimara kunyumva yasa ndumva ari gucyo muramu wanjye babuda nawe yaza umudamu we turi kumwe hano sawa merci.